Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw. Aze mu kindi kiganiro cya halftime.rw. Nkuko musanzwe mumenye twagezeho ama update atandukanye. Banze mboneraho umwanya wo gushimira abantu bose bagenda badushyaringa inkuru bakanadufollowinga ku mbuga zitandukanye kuri Instagram bakanasubscribinga kuri YouTube yacu. Mukomeze mudushyigikire kugezaho ama updates menshi kandi atandukanye ku mikino cyane cyane kuri sport yo hano mu Rwanda cyane cyane. Gusa uyu munsi mbazaniye video y'abakobwa bari bashyuhije abantu benshi muri Kigali Arena. Gatanu hari imikino ya All Star Games, imikino yahuzaga team Gilbert ndetse na team Aristide. Ku bakinnyi twagiye tubabwira n'andi ma update atandukanye. Gusa none ngiye kuri uyu munsi mbaza ni amashusho y'abakobwa bari bashimishije abantu mu ndirimbo nyinshi zitandukanye zizakundwa n'abantu benshi mu gihe cyashize, zirimo z'ubu ngubu zari za Diamond gusa zari nkeya. Nk'uko mubibona harimo abakobwa bambaye ubururu ndetse n'abambaye umweru, umwe akaba akazi kabo akaba ari amansaro kubyina. Gusa bashimishije abantu benshi ku mpande zose, yaba muri VIP n'ahandi hose, abantu bose bishimye kabisa. Bigaragara ko abakobwa bashwije ikirori cy'umugoroba ndetse n'aravuga ko uyu mugoroba wari umugoroba kabisa wo kwibuka muri Kigali. Tubashije kwitabira uyu mukino w'ijoro, ndikeka neza ko abantu bita Pom Pom Girls yabantu kabisa bamwemeje. Gusa byarangiye ikipe ya Gilbert itsinze amanota 89 kuri 83 yaba Aristide. Uyu mukino utaruhambaye kuko bakinaga mu buryo bwo kwishimisha ndetse no gushimisha abafana. Aho kota ya mbere yarangiye team Aristide ifite amanota 25.1 ya Gilbert. Byose byagiye bitangwa mu makipe akurikira mwabisanga kuri halftime.rw, kuko niho tubafitiye inkuru irambuye ndetse n'amafoto yawe mu kibuga rwa website. Gusa ngiye cyane nshaka kwibanda kuri bano bakobwa bashimishaga abantu mu gihe cy'akaruhuko cyangwa se mu mutima wa halftime. Aho hagaragayemo abakobwa bita Pom Pom Girls, abantu bashaka kureba bava ati CMS yari imeze bite, noneho n'ubwambere mbya bigaragaye mu Rwanda bya cheerleading zanga mu Rwanda aho bigaragara cyane. Gusa byatunguye abantu benshi cyane kuko byagiye bishimisha abantu ku mpande zombi, aho abantu bagiye babyina indirimbo abantu benshi bagiye bamenyera muri muzike. Ariko nyine inshuro nyinshi hagaragayemo indirimbo agiye zikundwa kera, gusa none zifite isano. Bigaragara ko umukino wa basket mu Rwanda umaze gutera indi ntambwe ndetse kandi nashimishije ugereranyije n'igihe cyashize. Kuko niba mubyibuka neza ku bantu mwabashe kureba ama playoffs ukuntu arena yabaga yuzuye, n'uyu munsi kare ukuntu ijoro ryarishize byari bimeze, usanga rwose umukino wa basket umaze gutera imbere cyane, ku buryo abantu basigaye bavuga ngo ibyishimo football mu Rwanda itanga na basket isigaye bikuba. Cheerleaders rwose bashimisha abantu ku rwego rushimishije, ndetse ku buryo bageraga abantu bavuga ati noneho ni indirimbo igiye guperformingwa ni ibihe biswe. Ubona ko ari byiza, kandi ikindi cyane bagiye bishimira nuko kuko barabyina indirimbo zimwe z'iwacu z'abantu babibonye indirimbo z'ikinya trap na n'ubu ngubu kiyoboye banayishyizemo, ugasanga stadio zirahagurutse. Ibi ngikana ko uyu munsi abanyarwanda bari proud cyane y'ibintu bikorerwa iwawe cyane. Ndiyemje kwishimira kubona kugeza uyu munsi abanyarwanda basigiye bari proud cyane cyangwa se bishimiye ya muzika y'iwabo cyane n'ibindi bikorwa byo mu Rwanda. Kuko niba hari umuntu ama videos n'aragenda bigaragaza ko abantu bishimye cyane bashaka indirimbo zo mu Rwanda, ugasanga hafi ya stadio zirahagurutse celebrating indirimbo yo mu Rwanda, mbese ibintu byawe byo gushimirwa. Mbere yuko ngenda nabibutsa gukora subscribe niba utarayikoze, kana sharing izi nkuru zacu zikagera kure. Mukomeze mudutere inkunga. Ciao.